mwana w'umuntu reka nkwibutse iby'iyi minsi duhagazemo, bya bimenyetso byo kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo. Uko byose yasize bivuze niko byatangiye kubaho, intambara, ibyorezo n'inzara n'ibindi byose byahanuwe. Turarame turebe mu ijuru, gucungurwa kwacu kurageze. Dore uko ijoro rikuze bukaba bwenda gucya, gakiza kacu karatwegereye kurusha igihe twizereye. Twiyambura imirimo mibi, twambara intwaro z'umucyo, tugenda n'imbuto z'umwuka wera, nibwo tuzanesha Satani. Nidusenge, nitwirinde, dukenyere tube Bakristo. Dusenge, nitwirinde, dukenyere tube maso, kugira ngo kuko ibyo byose no guhagarara udatsinzwe imbere ya Yesu Kristo. Nuko wasenga ukaba maso, urinde cyane umutima wawe, urya munsi utaza gutunga. Yesu wembe waretse tukigumanira, burije kandi umunsi urakuze. Wowe ufite ijambo ry'ubugingo, ndashaka yuko twibanira. Dore uko ijoro rikuze bukaba bwenda gucya, gakiza kacu karatwegereye kurusha igihe twizereye. Twiyambura imirimo mibi, twambara intwaro z'umucyo, tugenda n'imbuto z'umwuka wera, nibwo tuzanesha Satani. Nidusenge, nitwirinde, dukenyere tube Bakristo. Dusenge, nitwirinde, dukenyere tube maso. Turagushimye Mana, turaguhimbaje kuri Imana nziza, Imana yadutoranije tuvana mu magana menshi y'abatuye isi, ikadushyira hacu, ikatwigisha, ikatubwira ibyo gukundije kurenza gukunda isi. Muri aka kanya turi imbere yawe duciye bugufi munsi y'ibirenge byawe, turagusabye ngo wigaragaze, ubwire abantu bawe, wereka abantu bawe ko tugeze mu bihe bya nyuma, kuko ni igihe gikomeye, igihe intwari zitakazinyiriwe. Turagusabye ngo wigaragaze Mana, twigishe, wigisha abantu bawe, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Yesu ashimwe, Yesu ahimbazwe. Bene data, ni Bosco ndagarutse. Mumbabarire muri bihe bya nyuma, iyo ntekereje uko abantu bari kwifata, iyo ntekereje uko abantu bari kubibona, agahinda karanyica, ariko hakazamo no gukumbura nyine kuva muri iyi si y'ibyago, isi mbi, isi y'imibabaro, isi yatanzwe mu maboko y'inkozi z'ibibi, igatwikira mu maso y'abacamanza bayo. Isi iri kutubabaza, isi bigaragara ko kuyibamo bitagishobotse, isi ishaka kutuzerereza mu manga n'ibihanamanga, ikatubuza ubwami no kukarubanda, ikatubuza kubaho, ikatubuza kuguma kunezerwa nk'uko Imana yari yayiremye. Imana yo mu ijuru
igumye kutwigisha kugira ngo duhumuke amaso turebe aho isi igeze muri ibi. Reka rero twinjire mu ijambo ry'uno munsi tudatinze. Uyu munsi nashatse kuvuga kuri code biblique ebyiri. Yavuze code ni amarenga ya Bibiliya. Muri Bibiliya harimo amarenga menshi cyane. Abantu benshi iyo basoma Bibiliya baca hejuru bakigendera. Ariko muri Bibiliya buriya harimo ibyo bita code biblique. Ninzabona umwanya nzajya agenda nzibatungiraho urutoki. Ntago hose harimo code, ariko izo code biblique ni code zikomeye cyane umuntu wese wizera Imana bagomba kumenya. Uyu munsi ndashaka kubigisha code ebyiri zijyanye n'igihe tugezemo, hanyuma tukarangiza, ntago ndi butinde. Code ya mbere ni code y'urubyaro rwa Aburahamu. Buriya urubyaro rwa Aburahamu rugabanyijemo ibice bibiri. Hari urubyaro mukungugu n'urubyaro nyenyeri. Ni code biblique ikomeye cyane. Abantu benshi iyo basomye ijambo ry'Imana mu itangiriro mu bice 26 umurongo wa 4 n'ibice 28 umurongo wa 14, ntago biyumvisha impamvu Imana yavuze urubyaro yasezeranyije Aburahamu urubyaro mu buryo bubiri. Reka duhere mu bice 26 umurongo wa 4. Tangira ibice 26 umurongo wa 4, aravuga ngo kandi nzagwiza urubyaro rwawe ruhwane n'inyenyeri zo mu ijuru, kandi kandi nzaha urubyaro rwawe ibihugu byose, kandi mu rubyaro rwawe niho amahanga yose azaherwa umugisha. Reka nongere gusubiramo itangiro ibice 26 umurongo wa 4, kandi nzagwiza urubyaro rwawe ruhwane n'inyenyeri zo mu ijuru, kandi nzaha urubyaro rwawe ibihugu byose, kandi mu rubyaro rwawe niho amahanga azaherwa umugisha. Arongera amasezerano Imana yari guha Aburahamu arakomeza mu itangiriro ibice 28 umurongo wa 14, aravuga ngo urubyaro rwawe ruzahwana n'umukungugu wo hasi, uzakwira uburengerazuba n'iburasirazuba n'ikasikazi n'ikusi, kandi muri wowe niho muri wowe no mu rubyaro rwawe nimwe imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Reka nongere subiremo, urubyaro rwawe ruzahwana n'umukungugu wo hasi, uzakwira uburengerazuba n'iburasirazuba n'ikasikazi n'ikusi, kandi muri wowe nimwo no mu rubyaro rwawe nimwo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Ndashaka kubigisha kuri code ijyanye n'urubyaro rwa Aburahamu. Urubyaro rwa Aburahamu rugabanyijemo ibice bibiri. Hari urubyaro rwa Aburahamu rw'umukungugu, hari n'urubyaro rwa Aburahamu rugereranywa n'inyenyeri. Danieli mu bice 11:3 aravuga ngo abanyabwenge bazarabagirana nk'umucyo mu isanzure ry'ijuru, kandi abahinduriye benshi ku bukiranutsi bazaka nk'inyenyeri iteka ryose. Hari abaririmbyi bo muri Betelehemu nkunda cyane baririmba ngo abahinduriye benshi ku gukiranuka bazaka nk'inyenyeri iteka ryose. Buriya hari abantu bo mu rubyaro rwa Aburahamu bahisemo kuba umukungugu, hakaba naho mu rubyaro rwa Aburahamu bahisemo kuba inyenyeri. Abahisemo kuba umukungugu uzabwirwa n'iki? Bakunda isi kurenza ijuru, bakunda ubutunzi bw'isi kurenza ubwo mu ijuru, bakunda iraha ryo mu isi, n'abanzi b'umusaraba wa Kristo. Paulo yandikiye Abafilipi ibice 3:18 kumanuka kugeza kwa 21, aravuga ngo hariho benshi bagenda ukundi ngo abona babwiye kera, kandi n'ubundi ababwira ndira ko ari abanzi b'umusaraba wa Kristo, ngo Imana yabo ninda, ngo biratana ibiteye isoni byabo, ngo amaherezo yabo ni ukurimbuka, ngo ariko twebweho ngo iwacu ni mu ijuru. Ubwo noneho hageze ku rubyaro rwo mu buryo rw'inyenyeri, ngo ariko twebweho ngo iwacu ni mu ijuru, ngo niho dutegereje ko umukiza azava, ngo niwe uzahindura imibiri yo gucishwa bugufi kwacu, bakayishushanya n'ubwiza bwe, ngo kuko afite imbaraga zo kwigandurira byose. Haleluya. Ngo hariho benshi bagenda ukundi ngo abona babwiye kera, ngo kandi n'ubundi ababwira ndira ko ari abanzi b'umusaraba wa Kristo, ngo Imana yabo ninda, ngo biratana ibiteye isoni byabo, ngo amaherezo yabo ni ukurimbuka, ngo abahaza umutima ku by'isi, ngo amaherezo yabo ni ukurimbuka. Ariko twebweho ngo iwacu ni mu ijuru, ngo niho dutegereje ko umukiza azava, ngo niwe uzahindura imibiri yo gucishwa bugufi kwacu, bakayishushanya n'ubwiza bwe, kuko afite imbaraga zo kwigandurira byose.
haleluya. Niga muri segonderi nariraburaga cyane, hari umuntu rero yigeze kumbwira ati rwose wa muhungu ati boss kurirabura urirabura cyane, atuzi yuko no mu kiganza cyawe hirabura, aturirabura cyane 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 kabisa. Nyine yari kunseka, birumvikana muri segonderi baraseka cyane, abana barasekana cyane. Rero sinzanavanye igisubizo namuga nti nyamara nubwo nirabura ni Yesu niyerekanwa nzahindurwa nse nawe, naza nsa nibuye rya yasipi nanjye niko nzasa. Sinzanavanye icyo gisubizo rwose, ariko nubwo sindabyibagirwa. Ariko nagira ngo babwire ngo imibiri yo gucishwa bugufi kwacu niyo Kristo azahindura akashushanya n'ubwiza bwe, kuko afite imbaraga zo kwigandurira byose. Haleluya, haleluya. Rero nkuko nababwiye muri iyi kode ya biblique y'urubyaro rwa Aburahamu, hari urubyaro rwa Aburahamu rero rugereranywa n'inyenyeri, rugereranywa n'inyenyeri zo kwijuru. Nubwo Daniel yavuze ngo abanyabwenge bazabagirana n'umucyo mu isanzure, kandi abahinduriye benshi ku bukiranutsi bazaka nk'inyenyeri zo mu ijuru. Ikikubwira rero urubyaro rwa Aburahamu rwahisemo kuba inyenyeri, nuko umurimo warwo ni uguhindura abantu benshi gukiranuka. Imico yabo, uko bavuga, uko batekereza, uko bagenda, baba batekereza bashaka kwera imbuto zabo zo gukiranuka, kugira ngo bahindure abantu benshi gukiranuka. Haleluya. Ntabwo bakunda isi, bakunda ijuru kurenza uko bakunda isi. Bashobora guhara byose byo mu isi kugira ngo babone ijuru. Nibo muri ntuze mu Baheburayo ibice 11 umurongo wa 13 n'abango abo bose bapfuye bakizera batarahabwa abo urubyaro rwa Aburahamu rugereranwa n'inyenyeri zo mu ijuru, ngo bose bapfuye bakizera batarahabwa ibyasezeranijwe, ngo kandi babiriraga bakiri kure akavuga ngo turabashyitsi n'abimukira mu isi. Arakomeza wanditse mu Baheburayo bavuga ko ari Pawulo, ibice 11 umurongo wa 38 arakomeza ngo yemwe n'isi ntiyari ikwiriye ko bayibamo, bazereraga mu mashyamba n'ubihanamanga no mu mivumo no mu masenga. Muri iki gihe iyo ubwiye umuntu uti reka ibingibi, emera guhara ibyo amavantage isi yaguhaga kugira ngo dukomeze tujye mu rugendo, dukomeze mu rugendo rujya mu ijuru, tureke isi dutumbira ijuru. Arakubwira ati nzabaho gute ejo, bizagenda gute, nzarya iki, abana banjye bazambara iki, ndabuza abana banjye kujya mu ishuri, bazabaho gute. Amaherezo yabo bantu ni isi gusa, bareba isi gusa, bareba isi gusa. Abenshi buryo uzabona bajya no mu nsengero, ariko isi ari barimo. Abenshi ntago bizera ijuru, ntago bizera ko ijuru ribaho, ntago bizera ko ijuru ribaho. Mu minsi yashize, donc muri uyu mwaka barateganya kuzataha icyicaro cy'idini rimwe rigiye kuyobora isi ryitwa Abrahamic Family Church. Donc icyicaro cyitwa Abrahamic Family House, kiri Abu Dhabi muri Arabia Saudite. Icyo ni kikwereka abantu bahisemo kuba umukungugu. Ibyo bareba n'inyubako, ibyo bareba sinzi nimba hari igihe ubwira umuntu atese ati waretse wakwihanganye ukareka gufata ibingibi ko ibi bintu ari nk'umutego wa Satani, akagera akavuga ngo barambuza no kujya mu rusengero, ngo se ngo zajya mu rusengero gute? Urusengero se tuzaruzamukana, tuzamukana amatafari n'amasima, ibyo bintu byose ko Satani nabwo agiye kubibohoza akabisigarana naho mu rubyaro rw'umukungugu. Uyu munsi nagira ngo uhitemo kuva mu rubyaro rw'umukungugu ujye mu rubyaro rw'inyenyeri. Uyu munsi uhitemo kuva mu rubyaro rw'umukungugu ujye mu rubyaro rw'inyenyeri. Uhitemo kuva ku mwanzi w'umusaraba ujye gukunda umusaraba wa Kristo. Uhitemo kuva gutumbira, ureke gutumbira isi, utumbira ijuru.
reka no gutinda kuri iyo kode, ariko reka nongere mbasubiriremo. Mu rubyaro rwa Aburahamu hari abahisemo kuba umukungugu utumuka. Niyo babashyingura bababwira ngo wavuye mu mukungugu usubiye mu bukungugu, bikaba birarangiye. Wavuye mu mukungugu usubira mu mukungugu, bikaba birarangiye. Ariko twebweho abo mu rubyaro rwa Aburahamu rwahisemo kuba inyenyeri zimurika, rwahisemo guhindura abantu benshi ku bukiranutsi. Turi inyenyeri, kandi wacu ni mu ijuru, niho dutegereje ko umukiza azava, niwe uzahindura imibiri yo gucishwa bugufi kwacu akayishushanya n'ubwiza bwe, kuko afite imbaraga zo kwigandurira byose. Haleluya, haleluya. Iyi kode reka mbe nyivuye. Hari indi kode ya kabiri ikomeye cyane mugomba gutekerezaho. Kode ya kabiri ikomeye cyane mugomba gutekerezaho. Igihe cyose hari umucunguzi ugiye kuza mu isi gucungura imbaga y'abantu benshi cyane mu buryo bw'Imana, Satani akora uko ashoboye kose akorganiza jenoside y'abantu. Handi hari ababitekereza bakagira ngo ni imikino. Satani mu bwami bw'umwijima bamenya umuntu ugiye kuza mbere y'imyaka, biterwa n'agaciro azaba afite mu bwami mu kwagura ubwami bw'Imana ku isi. Ariko bamenya umuntu ugiye kuza mbere y'imyaka nk'ijana irenga, kuko babasha gusoma inyenyeri zo mu ijuru, bakamenya inyenyeri imugaragaza, bakayibona mbere y'uko twebwe tubibona. Hari umwe wigeze gutanga ubuhamya avuga ngo inyenyeri ya Mose yagaragaye mu ijuru mu myaka 500 mbere y'uko Mose avuka. Bari batangiye kuyiropera mu bwami bw'umwijima, batangiye kuyiropera ko hari umuntu ugiye kuvuka ukomeye cyane uzavana Abisirayeli mu bubata. Ariko mwibuke ibyabaye Mose yavutse. Farao yategetse ko abana bose bavuka b'Abayisirayeli bagomba kubica. Ibyo Satani abikora kugira ngo ukuvuka k'uwo muntu kuzahore kwibukirwaho ko ari umunsi w'akababaro, umunsi w'agahinda kw'ababyeyi. Kandi nawe urabyumva, uri umubyeyi ukaba uzi ko uriya muntu wavutse niwe watumye wa mwana wawe wari wabyaye bamunika. Bisaba imbaraga zikomeye z'Uwiteka kugira ngo ihanagure ibyo bintu mu mitwe y'abantu, kuko Satani abashaka kwanduza kuvuka k'uwo muntu. Mwibuke Yesu yavutse, ibintu byabaye. Satani yatumye Herode yica abana guhera kuvutsa ako kanya kugeza kumaze imyaka 2. Ubu noneho hagiye kuza umucunguzi mwisi. Muri byo ngo niyo mpamvu isi ikeneye umucunguzi nka Yesu. Ubu ngubu umucunguzi Yesu Kristo agiye kugaruka. Nabwo Satani yatangiye kwica abana cyane cyane yatangiye mbere ubwo yataworeshaga itegeko ryo gukuramo inda. Iri tegeko ryo gukuramo inda muri Etazini gusa muri Amerika no hepfo iwacu gisha abana miliyoni 50. Gishisha abana miliyoni 50. Kandi biracyabicisha. Kandi itegeko ritowe vuba cyane. Satani se w'umwijima no mu bwami bwe baba bamenye yuko hari umucunguzi ugiye kuza. Ubu noneho bazanye ibintu byo kwica abantu n'intanga bakazicira bunda. Iyo tubabwira ibintu kugira ngo tuba turi gukina, bazanye ibintu byo kwica abantu n'intanga bakazicira munda, n'abana bakabatera nk'uko mwabonye nagiye mbasobanurira. Iyi kode mugomba kuyitaho cyane. Igihe cyose hari umucunguzi ugiye kuza mu isi, Satani akora uko ashoboye kose kugira ngo akwenside kuza kwe n'urupfu rw'abana, kugira ngo ababyeyi mu mutwe yabo azahore bibuka ko uwo muntu yabateje umwaka.
ariko aribeshya, yaraneshejwe, satani yaratsinzwe. Tumaze kwiga kode ebyiri, wenda ubutaha tuzakomeza ku yandi makode biblique, ariko nagira ngo mbabwire ngo tugeze mu bihe bya nyuma. Agace ka kabiri k'iki kiganiro nagira ngo turebe bimwe muri ntuze mu bimenyetso by'uko satani ari kugenda yiyorosora. Narababwiye ngo uyu mwaka wa 2022 ni umwaka wo kwiyorosora kwa satani, akababwira ububi bwe bwose kugira ngo ateze kao. Hari umugabo nkunda gukurikirana, nkunda kumuvuga, abantu benshi bambaza batese uwo mugabo ubundi ninde? Jacques Attali ni umuyahudi wavukiye muri Algeria, akora mu Faransa, yabaye conseiller wa President Mitterrand w'u Faransa, conseiller wa President Mitterrand w'u Faransa, ni umuframason mu rwego rwo hejuru. Yanditse ibitabo byinshi, harimo n'igitabo cyitwa Avenir de la Vie, avuga ukuntu abantu bazajya bitwara nk'intama z'imbagwa zigiye mu ibagiro bagiye kwiteza inshinge. Ati tuzabatera ubwoba, abanyabwoba n'abaswa bazitwara nk'intama zijyanye mu ibagiro, tubatera inshinge bapfe. Jacques Attali niwe wabivuze. Jacques Attali rero aherutse kuvuga ko ibi barimo ari somarisation du monde entier. Ibi ngibi bari gukora ni somarisation du monde entier. Somarisation du monde entier kugira ngo babone uko bimika ubwami bwa Antikristo. Iyo bavuze somarisation ni terme bakreye bahereye kuri Somali. Abantu bazi ibihe Somali irimo n'ibyimazemo igihe barabizi. Intambara imazemo igihe ku buryo na guverinoma ya Somalia itaba muri Somalia, ku buryo abantu bose bagenda barasana bicana ari chaos total. Barashaka gusomariza isi yose kamera nka Somalia kugira ngo babone uko bimika ubwami bwa Antikristo. Ni principe yabo yo mu bwami bwo mwijima yitwa Ordo Abukao. Ordo Abukao ni ordre à partir du chaos. Nukuvuga ngo bo bakreya akavuyo, bakigaragaza nk'abantu baje gushyira ordre, baje gushyira gahunda mu bintu. Ordo Abukao ni Kilatini. Jacques Attali yarabivuze, aravuga ati ce que nous sommes en train de faire, c'est la somarisation du monde entier. Turi gusomariza isi yose. Ubu rero igihe cya faza satani agezeho niyo kwiyorosora. Ntaga kishushanya satani, ntaga kishushanya. Reka mbaho urugero. Muri kubona aka kanuma murakareba gafite ishami ry'umuzeti mu kanwa. Aka kanuma kashushanyijwe bwa mbere n'umunyabugeni witwa Picasso. Aba banyabugeni ba kera bari abantu bafite inspiration ku buryo bakora n'ubwami bw'umwijima cyane. Picasso rero yakarekipeye mu byanditswe byera, hahandi Nowa yatumye inuma kugira ngo imenye yuko umwuzure wavuye ku isi, ikazana ishami ry'umuzeti irifite mu kanwa. Bahita bafata inuma ifite ishami ry'umuzeti mu kanwa nk'ikimenyetso cy'amahoro. Inuma ishami ry'umuzeti, si byiza cyane? Ese murabyumva atari byiza cyane? Abantu bazi ko ari ibintu byaturutse ku Mana, ariko ni satani wari kwishushanya ibi bintu byamaze igihe kirekire, ari byo biyobora Nations Unies bavuga ngo dore ngo amahoro yacu ngo ni inuma n'ishami ry'umuzeti, amahoro yacu ni inuma n'ishami ry'umuzeti. Reka noneho mbereke noneho ikimenyetso cy'amahoro kigezweho. Mureko satani ari kwiyorosora. Ikimenyetso cy'amahoro kigezweho ngiki, ubwo noneho niyo shusho ishinze kuri Nations Unies. Iyi ngiyi nicyo kimenyetso cy'amahoro kigezweho. Murakibona? Murabona ari iki? Intare ingwe ivanze n'idubu ivanze ifite n'amababa nk'ay'ikizu. Murayireba? Satani agiye kwiyorosora kumugaragara bereka uwo ari we kugira ngo abereke yuko igihe cyose mwamukoreye, igihe cyose abantu bamukoreye yababeshyaga, kugira ngo abashe gusomariza isi yose none abantu basare. Kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo azakura amahoro mu isi abantu bicane. Azakura amahoro mu isi abantu bicane.
ntabwo ndi butinde mu kurangiza ndagira ngo nongere mbagarurire ikintu bita couverture ya The Economist ya 2022 ni iyi ngiyi igezweho. Murayireba mwitegereze neza akantu gatukura se ndagakoraho gutemwa kabyara. Uru ni urushinge rutukura rumanuka ahangaha, twari nabwiye ko ari umurongo utukura. Uru ni urushinge rw'umweru, hano hari indi composé chimique. Muri chimie abantu bize chimie babyita ni structure de Lewis, chimie du carbone cyangwa chimie organique, ni structure de Lewis. Hano hari structure ukwayo, hano hari structure ukwayo, hano hari structure ukwayo. Ni ama composé chimique ari muri izi shinge n'icyo agomba kumara. Hano hari structure ukwayo, banze gushyiraho urushinge rwayo ariko ni uburyo bwo kubiduhisha. Hakaba na structure ukwayo iriho urushinge rw'umweru dede, hakaba na iri rushinge rw'umweru dede irimo amazi gusa, irimo H2SO, amazi gusa. Ndaza kubasobanurira nyuma kuko ntabwo nibusobanurire iki igishushanyo cyose kuko byatinda cyane kandi biri complex. Hakaba n'urushinge rutukura, donc ni inshinge 3. Urushinge ruri hano bararuhishe rubanza, hakaza n'urushinge rundi rukurikireho, hakaza n'urushinge rutukura. Okay, ikindi ni hariho ni foto ya perezida w'Ubushinwa ni foto ya perezida wo muri Amerika. Ni kuvuga ngo hagiye kuba bagiye kujya mu mitsi mu buryo buri economique, ariko birazwi ko ari Amerika izamanuka ikajya hasi, Ubushinwa bukazamuka bikajya première puissance mondiale. Ibi byose baba babiteganije kandi byose urabona ni ntuze ni iyi ngiyi urabona ni virus ya covid hose irahari. Ni virus ya covid iri kugenda ikora ibi bintu byose. Hari utuntu twinshi cyane ubwo abantu bashaka no kwinvestisa, muri crypto money bazambwire kuko bazambwire mbasobanurire kuko bashyizeho ama crypto money azaba ari afite imbaraga cyane umuntu agomba kwinvestisamo. Ubwo hano hariho ntago bigaragara cyane ariko iyo byegereye hano hagati harimo imyaka ikomeye cyane, umwaka wa 2021, umwaka wa 2022 n'umwaka wa 2023, umwaka wa 2021, umwaka wa 2022 n'umwaka wa 2023. Ariko umwaka wa 2022 ukajyamo hagati bakanawushyira hagaragara cyane kugira ngo berekane ko ariho bagiye gukoramo akazi kenshi gakomeye. Niyo mpamvu babwira ngo mukore attention cyane kuri uyu mwaka wa 2022. Ni umwaka Satani agiye gukora ibintu byinshi bikomeye bibi cyane. Muzabona imyigaragambyo, muzabona abantu gusubiranamo kw'abantu, hamwe na mwashobora kubazana za guerre civile, abantu bashobora kuzatangira gupfa ari benshi cyane kubera izi nkingo. Ni ibintu bikomeye cyane. Yari nzi ko ndi bubone umwanya wo kubasobanurira ibiri muri izi nkingo kuko ari ama composé chimique harimo bagiye bashyiraho, yenda reka ndebe nkantuze harimo irimo bicarbonate, hakaba irimo H2SO n'amazi, hakaba irimo acide monocarboxylique. Ibyo byose nimujya kuri internet mukabireba muramenya ibintu biri muri ibyo bagiye bashyiramo, bagiye bavanga muri ntuze muri izi nshinge batera abantu. Ubwo rero mugomba gukora attention, ariko ikintu cyantangaje kirimo nuko harimo urushinge rurimo amazi gusa. Nukuvuga ngo zimwe mu nshinge bateye harimo inshinge zirimo amazi gusa, bateye abantu zirimo amazi gusa. Abantu bavuga ngo runaka nawe ngo baramuteye, hari uwambwiye ngo hanga kwiteza urushinge ngo kandi n'umwamikazi w'Ubwongereza baramuteye. Uzise ni ubwiye n'ikise ngo batamuteye amazi. Reka rero no gutinda, nari nzi ko ntari butinde, ariko Imana ibahumura amaso mumenye ibihe tugezemo. Mumenye ko tugeze mu bihe bya nyuma. Mumenye yuko Satani afite umugambi mubisha kuri twebwe. Muhitemo kuba urubyaro rwa Aburahamu
rugereranywa n'inyenyeri zo kwijuru, mureke ko urubyaro rwa Aburahamu rugereranywa n'umukungugu utumuka. Muhitemo ijuru, mureke isi. Isi irashirana no kwifuza kwayo. Isi irashirana no kwifuza kwayo. Muhitemo ijuru, mwimuke muve mu rubyaro rw'umukungugu mujye mu rubyaro rw'inyenyeri. Mwere imbuto zikwiriye abihannye kugira ngo muhindure abandi gukiranuka. Turi mu minsi ya nyuma, turi mu bihe bya nyuma. Turi mu bihe bya nyuma kandi abantu baba baduciriye amarenga, baduciriye amarenga mu buryo bwose. Reba nk'iriya couverture nubwo uri complexe kuyumva, abantu benshi njye natangiye kubisobanukirwa ari uko hari umudokiteri w'umufaransa nakunda gukurikira witwa Pierre Hirari, niyo watumye ntangira gukurikirana The Economist. Ibintu bandika n'ibintu bashyira kuri couverture nibyo bifite agaciro kurenza ibyo bandikamo imbere, kuko baca amarenga y'ibintu b'imipango bageseho. Kandi nababwiye The Economist ni bande bayiyobora, ni imiryango ibiri ikomeye yo mu rwego yo muri ntuze yo mu bwami bw'umwijima. Harimo the Rothschild bari mu muryango 13 iri guteguriza Antikristo na Satani ku isi. Harimo n'undi muryango wo muri Suisse Swede witwa Agnelli family, nibo bayobora iyi ntuze iyi The Economist. Ni ikinyamakuru gikomeye cyane cyo gifite budget iruta ibihugu bimwe nk'u Rwanda. Rwose ikinyamakuru cya The Economist gifite budget iruta y'u Rwanda, kuko ni ikinyamakuru gikoresha budget ya 350 millions de dollars, 350 millions de dollars ku mwaka. Ishobora kwita iruta y'u Rwanda, ariko ni ikinyamakuru gikoresha budget nini cyane. Urumva ibi bintu byose rero no kujya tubyitaho, kandi nkuko nabibasobanuriye, iyo ubonye batangiye gukora amategeko yo kwica abana, gukuramo inda, noneho bakaba bageze ku rwego rwo gutera inshinge abana, inkingo abana ngo babice babamare, abandi babagira ingumba, ujye umenya yuko Satani yamenye yuko hari umucunguzi ugiye kuza mu isi. Yesu agiye kugaruka. Bene data, Yesu agiye kugaruka. Bene data, Yesu agiye kugaruka. Bene data, Yesu agiye kugaruka. Muri byavuze ngo irinde cyane umutima wawe urya munsi utazagutungura. Yesu agiye kugaruka. Yesu agiye kugaruka. Muvana umutima ku by'isi. Bene data b'Akatolika n'abantu nimwerekeze imitima yacu ku ijuru hejuru. Mwerekeze imitima yacu, turarame turebe hejuru, gucungurwa kwacu kugiye kuza. Pawulo yaranditse ngo agakiza kacu karatwegereye kurusha igihe twizereye. Agakiza kacu karatwegereye kurusha igihe twizereye. Iyo ndebye igihe tugezemo, ntekereza yuko nta n'imyaka 10 isigaye ku isi, kandi muri iyo myaka 10 igembariramo n'imyaka 7 y'akarengane. Nibagiye kubabwira ikindi kintu, nuko mu gihe cy'akarengane akazi Satani azakoresha abantu k'igitugu k'ubucakara no kwica abandi, kuko hari abantu bazanga bazasigara mu isi barangaye itorero rikazamuka bagasigara mu isi. Abo bantu bazahitamo gucungurwa n'amaraso yabo, kandi ku isi yose bazabahara. Abazabahiga, abazabica, n'abangaba bahisemo kuba bacakara ba Satani. Urabitekereza ukagira ngo ni ibintu byoroshye, ariko umunsi azatangira kuyobora ibitekerezo byawe ari kuri telecommande, biyicariye muri nko muri Etazini, muri ntuze muri Silicon Valley, bakajya nk'umushefu d'equipe. Ni ibintu bitangaje cyane. Umushefu d'equipe uko uri akaba ari muri ntuze
muri Silicon Valley afite ikipe y'abantu 100 ari kugiye gutelekomanda avuga ati we gende canga we canga we canga we canga akoresha ari gutelekomanda ibintu biri mu bwonko bwawe ukajya ugenda nk'umusazi ukagenda ukafata yavuze ngo azakora amahoro mu isi abantu bicare utekereza ko ari iki ukagenda ugafata umuntu ukahira ukica muri iriya myaka 7 y'akarengane abazica abandi nta bandi ni abantu bazica abandi ntago ari abadayimoni bazafi kuzimu kwica abantu n'abantu bazaba telekomande bakajya bica abandi kandi mugira ngo ibintu iyo tuvuga ibintu mugira ngo ni ibintu byoroshye mugira ngo ni ibintu byoroshye hari ibintu by'amabanga agenda nashaka gusohora kuko ngiye kubisohora hari ibintu ushobora kuvuga ahangaha mugahita mwumirwa hari ibintu nanjye nasobanukiwe ariko nsomye nk'ibitabo nabwo ari ukukigwaho kumirwa akavuga ati ba bantu burya bafite ubushobozi bwo kwinjira mu bwonko bw'abantu bagateza genocide dans un pays bagateza genocide dans un pays bagateza genocide dans un pays abantu bavuze ngo n'aba specialiste kuri genocide hari indi parametre batigeze bamenya iyo bita physique quantique reka ngarukira aho ngaho ntagira ibyo nangiza ariko mu bwami bw'umwijima bashobora gutelekomanda genocide dans un pays nimba rero bashobora gutelekomanda genocide dans un pays bagatera abantu kwicana ni ukuvuga ko imyaka 7 ya kao ubwo antikristo azayoboye isi abazica abandi abazajya bahiga abandi kuko ngo Bibiliya iravuga ngo abantu bazagambanirana bazicana baza bari gutelekomandwa n'aba bantu bamaze kubashyiramo ibintu mu mutwe mwitonde uburetwa Satani azakoresha abantu ntabwo ari uguhinga ntabwo ari gukora mu nganda kuko nta gihe cyo kubaka inganda no nta gihe cyo kubaka inganda no kuzikoresha gihari kuko hazaba hari n'igihe cy'inzara gikomeye cyane abantu bazabicwa n'inzara nta gihe cyo kubaka inganda nta gihe cyo guhinga kizajya gihari mu myaka 7 antikristo azayoboye isi hazaba hari igihe cyo kwica no kwicana cyo kwica guhiga abantu banze kwakira ikimenyetso cya 366 nubwo cyatangiye kugera ku bantu bikangarukira aho ngaho abanze kuramya Satani n'umuhungu wa antikristo babandi bazacungurwa n'amaraso yabo aho ngabo nta bandi bazabahiga n'abantu bagizwe abacakara na Satani bakoresheje bwa buryo nababwiye bwo gutelekomanda umuntu a distance reka ngarukira aho ngaho avuga ibintu byinshi ariko nongere mbabwire ngo nimugira amahoro aruta yabisi batanga nka kanyoni karyamye mu musate w'urutare nubwo inkuba ziri gukubita imirabyo ikabiri kurabya nimugira amahoro muri byavuze ati ndi munsi y'urutare urutare hejuru yanjye esaramisha ndi munsi y'urutare ubibwira abanzi banjye ko ndi munsi y'urutare esaramisha ndi munsi y'urutare iko chini ya mwamba juu yangu Yesu nificha iko chini ya mwamba mwambie wadui zangu niko chini ya mwamba Yesu nificha niko chini ya mwamba Imana ibamugisha igeze kurota inzozi ntago njya kwinjira muri ibi byo kubwiriza ubutumwa bwo kugaruka kwa Kristo nagipfiye kwinjiramo gusa Imana yarangigishije cyane mu nzozi yandashishije inzozi zirenga 5 zerekana ibihe turimo
ibintu tugezemo Imana yarabinyeretse. Narose mbona inyenyeri ituruka ku ijuru, ngira ngo ni Yesu Kristo ugarutse, ngenda nkurikiye inyenyeri, hanyuma ijwi rirambwira ngo ca ahangaha ugende irinyobora hagati mu rutare rumeze rufite imizi imeze nk'iy'igiti. Urabona igiti kuntu kiba kimeze, ariko rwari urutare, igiti kiba cyararanze gifite imizi miremire cyane. Ijwi rirambwira ngo genda hishe hariya muri rwa rutare. Ninjiyemo mbona harimo abandi bantu bakeya, noneho nkabona abandi abantu hanze barurira mu kibisi kinini, bya bibisi bimeze nka bya bindi bya kera bisa n'icyatsi kibisi, nka bya bindi bya kera bya Onatracom, ariko ikibisi kinini kimeze nka train, bagenda. Abantu benshi bahisemo kugenda mu gihogere, bahisemo kugenda muri muntu uzemo mu nzira iciyemo abantu benshi, batekereza ko abantu turi kuvuga turi bakeya nta rezo dufite. Ariko ijambo ry'Imana ravuga ngo ubwami ngo iyi nzira iyo kujya mu ijuru, ijya mu ijuru rafunganye, kandi ngo bayicamo nibo bake cyane. Ntago kuba abantu benshi ari bari kuvuga ibyo wumva bashaka kuvuga kandi byoreye ubuzima bwawe nuko abubaho mu isi bisobanura ko bafite ukuri. Oya, ahubwo ni inzira y'igihogere kujyana abantu kurimbuka. Abantu rero bakwinjira muri icyo gitre cy'icyatsi kibisi kinini cyane kibohereza mu kurimbuka. Abadventiste banibo bari gusobanura ibintu neza, sinzi impamvu mutari kubumva. Imana ibahe umugisha. Reka no gutinda, reka dusenga. Mana, turagushimye kuko uri mwiza, turaguhimbaje kuko ugira neza, tugushimiye kuko uri umunyarukundo. Amagambo yawe arakomeye kuyasobanura, iyo nyinjiyemo birananira, ndateshaguzwa, nkavuga nk'umuntu udafite ubwenge, ariko wowe ufite ubwenge bwose. Ni wowe nyiri imbabazi n'imbaraga no kumenya gutunganye. Nagira ngo ukwerekeze iri jambo ryawe, ubwire abantu ko tugeze mu bihe bya nyuma, ubwire abantu yuko tugeze mu gihe Satani ari kubona ko umucunguzi w'isi agiye kuza, akaba atangiye kwica abantu guhera ku rusoro ruri mu nda kugera ku musaza ukukuri, kugira ngo akwenside ukuza k'umucunguzi n'urupfu rw'abantu benshi kubera umujinya amufitiye. Mana, bwira abantu kuva mu mukungugu bakinjira mu nyenyeri, kuko abahinduriye benshi ku gukiranuka bazakaba inyenyeri. Reka abantu bakumenye, reka abantu bakumvire, reka abantu bahitemo ijuru bareke isi. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen.